Dore, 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 dore uburyo abagabo turengana. Namwe mujya murabireba, aribyo mvuga. Dore uburyo abagabo turengana. Sigaho ko nimere ubu mwebwe ntabwo muri kubireba. Ibaze kuba uri umugabo. Rebera wagira umugore ujya runa rupura rwose rungana gutya, ukazubaka urugo. Ibyo ndi kurya hari ibyo wahashize naho nabikuye. Byaturutse he? Oya, namwe mumbwire, wagira umugore uri kugira urupura rungana gutya? Umugore n'urya di, kandi n'umugabo n'uhaha. Abagabo rero ni twe twagakwiye kugira urupura rungana gutya. None niba utabihahije Murabona ndabiguhereza. Uburyo impamvu turanuka. Myenda biguhereje niba utabihashye. Abagabo ni gutya, twe nitwe. Uzajya wigura bunga wabegeye ipataro byacitse inzira zose, gutegereje ngo Tuzabona imbaraga ute zo gukora tutabyutse mu? Ese ubundi bwo utujya twaraye ni utw'umugabo, ni utw'umugore, ni utw'abana? Utwo tujya twagakwiye kuba utwana, twagakwiye kuba utw'umugabo kugira ngo nabone imbaraga zo kujya gupagasa. Warorera kujyayo ukareba ko ndabura. None dore igisana cyose cyuzuye aho kugira ubyuka Rorera mu gitondo kujyayo. uri kuvuga ati: "Mugabo mwiza, fata, fata uturayi," Fata, fata. ugende uri kujya. Ngo ubure gutanga iposho ya 500 se? None do Ntabiguha, ntabiguha. Atubyukiye. Byose ni kimwe nturya. Ejo ninjya gupagasa bakanyima akazi ngo ndi guhera, ngo nta mbaraga mfite. None se guhera uyu munsi Hari aho ngira ngo bituruka. uzajya urazana menshi, katubiganireho neza, wabona ugiye kugwa ku ijambo di. Si bituruka ku bagore? No reka mbe nteretse hano, nanjye ntabwo ndongera gukora mutarambwira. None ndagenda guha umushyushyo se, uzajya ntabwo uzongera gutanga iposho ya 500, uzajya uratanga Yes, kajye nkubaza. Wanyima umushusho wa mu gitondo, ko umushusho ari uw'umugabo? Eh, niwe utanga imbaraga se? Niwe utanga imbaraga nyine kugira abone imbaraga zo kujya gukora. Ndakora mu mugabo mwiza. Ndanabihaza, ndanabihaza. Wagakwiye Ah, kubima n'ubundi, bwizuye. Wagakwiye kubima. No ndebera uburyo abagore ari abanyabwenge, cyangwa n'ubundi baturira mu cyikoni. Za burusheti zo muri kabari zagukundira maye ngo Ubu nibwo ntibaturira mu cyikoni. Nese ubu nabyibuhuta, nabona imbaraga ute? Nabivuga kandi buri gihe ndabivuga. Abagabo namwe mujya Gusa muramenya wawe ubwenge. naho uza gushyira za burushete zo muri za kabari. Ariko mba nakoze nese njye ndaza kwicarana mu cyikoni utetse. None ubwo ushaka kuzajya urasahuranwa byose, ngaho ibyo mu kabari, ngaho ibyo mu rugo, n'utu dushu tubiri, rubanda mugiraga ninde? Nyamara mwabagabo mwe mubireba ahantu imbaraga zacu zishirira. Naha. Twagera ku kazi bakatwirukana, nuko abagore bagiye batujya urubavu, wagira ngo n'ubundi baturutse mu rubavu rwacu. Ntabivuga. Ntazo ni urwitwazo. Kanigendere, ndakurasa. Gendera kuko ari ukuntesha peti, maze uhahe uronke. Ndahaha, ndaronka. Eh, ndabona ubungutse na 500 yawe ko ndayamenyereye.